Mbona wambaye neza, ugiye? Ngiye kureba umushuti wanjye hano ruguru, wa mushuti wanjye witwa Shafi. Aha uragiye? Ndagiye, ndagiye iki? Ubwo ugiye muri baba? Reka reka papa, ni umushuti wanjye nose ntabwo muzi ko wajya aza kundeba aha ngaha. Ahubwo papa, reka nyaruke, ndatebuka. Mwana wa. Karame. Anda hano, garuka mwana, garuka hano mubwire. Ntabwo ugiye kumbwira icyo. Mwana wanjye, dore nyoko yigeze nabi. Uramenye utazanzanira inda muri uru rugo. Oya papa, arabizi kandi ko mwubaha, ntabwo nabikora. Mwana wanjye, uramenye ntazagire agahungu kakujya hejuru. Reka reka. Cyo ngaho jye. Shasha, bite? Ni byiza. Meze neza. Meze neza. Mbega ko mbona uri gukinga se? Aha ubu ndakarenze. Karenze ugiye hehe mu rugo? Naho nkubwira nta makuru ufite, uzi ibintu byabaye se? Oya, ntabwo mbizi. Zime Umva, nabonye ishimwe. Ariko bana. Ngaho se. Zime zime. Umva, akira, reka nkubwire. Uwahese? Kuri Facebook niho twahuriye. Ko mbona bigutunguye. Wizera abantu bo kuri Facebook? Yewe, kubera iki se? Mwarabonanye se basi? Wapi, tugiye kubonana. Ubu none nsoza gute? Ndakarenze. None se mumara igihe kingana iki? Y'ibyumweru nka 2. Ibaze kwe, ukaba ugiye kumureba. Namurebye ukuntu wabonye ari bogari. Oya. Ah, kandi wa mukobwa we, Iki se? genda uri menge. Iki? Sinkubwiye, genda uri menge. Umva, reka nkubwire vuba, uri kuninza, sigara hano, musaza wanjye nawe agiye kuhagera, sibyo? Utanyicira porode. Urama ariko sha, washyushye wa mukobwa. Anashyuha. Urabona watumye. Umva, guma hano. Ngaho genda. Umva, wowe guma hano. Se shansi, uriya musaza ugiye kwisigira nta Kinyarwanda azi, ni Ikirundi gusa. Akivuga nawe no? Oya nawe. Ah, arakivuga. Azi Icyongereza se basi? Ariko mana yanjye, nawe ntukajya ungora. Ubundi si Ikirundi gitandukaniye n'Ikinyarwanda byose? Biba bivangavanga. Wapi nyine, oya, sajya gusobanurira nawe se uri umwana? Dore nguriya aranaje ngewe. Ariko. Chance mushikanje. Yo. Komera shawe. Salamu. Yego, je ndabona wazanye n'umushitsi. Eh, n'umushitsi. Komera sha mwigeme. Bite rero? Ni sawa. Bro, ngera ahantu rero nari ngiye, ariko ndahita mbanguka. Ugiye mu mijugujugu y'abasore cyane. Ariko nawe buri gihe nibyo uhora uvuga. Amashamba ngufise impungenge nka mushikanje. Aya ntabwo aribyo ngiyemo, ngiye hariya ku muhanda, ndahita mbanguka musigara nawe n'umushyitsi. Ntacyo bitwaye. Urabe kubona n'udufana udufana. Fiyo, Utwo ndaje. twashize muri filime. Fiona. Fiona ndaje, Fiyo ndaje. Welcome in our house. Ingo sha, ingo Fiona. Fiona. Yego sha, kuntu uraba neza ni ukuri uhita unyibutsa mama wambyaye. Yego shika, nta kibazo, aha iwacu n'amahoro. Urakoze cyane. Ego Fiona, nubwo ngaha iwacu ibintu ari amahoro, ariko turakunda abantu kandi dukunda guterana umuntu ari wenyine. Kuki wagiye kwicara ngaho wenyine, Fiona? Numvaga ari byo sawa, ntacyo bantwaye. Ah, wumva ari sawa, ntacyo bagutwaye. Umva ndakubarire rero, umutuzo wigirira ingene uguma ukuru ukwegereye ukabona mutima utemba ituze ngo ushike ngaha ntacyo bitwaye. Ku mwana yanjye se, uriya muhungu koko wamagaritse aha ngaha mu nzu ugiye no guhura bwa mbere? Sha, hari abantu batagira gahunda. Ibi bintu ndabyanga, mana yanjye. Ogo. Niko, ariko ndabona usa nka wa muntu nabonye kuri Facebook, ndabona harimo agashusho, niba ari wowe, ni wowe? Urabona atari njyewe? Ndabona ari wowe. Ariko nishimiye kukubona. Baba we. Nanjye nishimiye guhura nawe. Kumbi ni mva rero nkubwire, nagutegereje burya wari kuvuga urangajwe ndi he, nagutindiye burya ndi iruhande rwawe. Fiona, ibyo nta bintu birenze. Hama amajambo menshi nakubare tuguma twicaye ngaha nk'ikiduma, kandi ndabizi neza nta mushikanje Chance, ndetse nanje ntawe, kandi yakunsigaye ngo ndakuganirize ingo ngaha sha. Sinkubeshye, ubwiza ni ukuri Kwe, niba ari ikirundi cyose, niba uri gushya muri igifaransa, ndi kumvira ijambo rimwe amagambo 5 uri kuvuga. Ega nakubariraga ingo ngaha wicare ngaha. Numva ko wumva cyane sha, nka mama wakubyara. Ariko ariko bamwe ngo witwa Ci amazina yanjye nitwa Pachanga the Great, gusa ufate Pachanga ntacyo bitwaye. No kuvunika ingosha ingoshika. Shika. Shika. Umva, njyewe nishimiye guhura nawe. Nanjye ni uko ndakubyishimiye. Umva, njye nari ngukumbuye, narakubonye, ni umutima wanjye urakwishimiye, nibwo cyagiye naguhamagaraga ngo duhure kuri kano kanya. Okay. Ntacyo bitwaye. None se reka nkubaze. Waje wanyiteguye? Yego. Okay. None se reka nkubaze. Ikindi kintu. Wanyishimiye ko wambonye? Nawe nakubwiye ngo nishimiye guhura nawe. Ushobora guhura ariko umutima utanyishimiye. Oya, iyo nza kubona kwishimiye ntabwo nakubwiye ngo duhurire hano. Ko utabinyeretse. Fiona, Urifuza iki? nejejwe no kugutuza ngaha mu mataba atemba ituza n'amahoro. Rero kuburi ngaha wishime ntacyo bitwaye, kandi natangura gusabira umugisha mushiki wanje wakuzanye. Uri mu mwana muzima kandi mwiza. Urakoze cyane. Fiona. Fiona. Sikoro mvavugishijwe amangambure rasa ku ntego. Oya sha, iminwa myiza ufite wumva itavugisha umuntu. Yego ko n'amabere ateze nk'udusozi twabigogwe yewe. Erega nibyo. Ese mera ngo utake. Umva rero sheri wanjye. Karame. Ugiye kubikora. Ugiye gutera intambwe wigera inyuma, nawe ntere indi negere inyuma, none duhoberane tugwanemo. Duhumirije ariko. Ibyo nabyo. Stop. Genda gake. Papa wanjye tujya dukunda kuganira cyane. Niwe muntu tuganira kurusha na mama. Ariko mu bintu yambwiye ngo nirinde abasore b'iki gihe, ntihazajye agahungu kanjya hejuru. Fiona bebe, ndabyumva ngene ko dawe wawe yakubariye ko ata agahungu kagomba kukujya hejuru. Ego sha mwana wa mama, nanje sindi bujye hejuru. Nukuri kw'Imana, nushaka ntuzahabagirisha bebe. Sibyo? Harahariko. Nureba rero. Ko basha. Sinjya neza. Stop it, juju be that. Lord of Jesus. What be that? Yeah! Yeah! Urebye n'ukuntu mfise intoki nziza zibereye no gufata ku bitugu by'iwanje. Yego Fiona wambaye neza cyane, nawe wari ubizi. Siko numva wavugishijwe mu Facebook inkozeho ntabwo nzongera. Ntabwo uzi ibyo Tuza, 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 tuza. Banza tuza, ngatuza umbwire. Numva nkubwire. Tuza neza, banza tuza. Mvuye mu rugo. Oya, hagarara neza nta kibazo. Yari ari hariya. Umudayimoni? Yari ari hariya ariko mvuye mu rugo nje guhura n'umuhungu twahereye kuri Facebook. None se muhuriye hehe? Umva nakakubwira. Umva nkubwize ukuri. Ariko tuje, tuze. Umva, nahuriye n'umujama kuri Facebook. Turakundana. Umujama munini. Ariko twahuriye hariya ngo tugiye guhoberana, ariko ibintu mbonye mana yanjye. Reka umva, we kwirirwa uvunika rero, rekera aho ngaho nkubwire, rekera aho ngaho. Umuhungu mwakundaniye kuri Facebook. Yego. Reka rero nkubwire, ibyo bintu mushatse mwabivamwo mukabireka kuri Facebook. Ubonanye n'umuntu, ubonye ifoto, ntuzi nimba ari we, ntuzi n'uwa hehe wa mugani. Kandi nabonaga ari we. Wabonaga ari we nyine, ariko se uwo muntu usara ahandi hantu wari umuzi? Wapi? Ese mwagiye mukundana n'abantu bagaragara, abantu muzi? Facebook wahakura. Oya, isomo ndaribonye. Ariko Mana, umva, nta n'undi mujama nzongera kuvugana Naho nawe. genda, genda ushake abantu bagusengera, naho ubundi numva ibyawe. Ngaho genda. Umva, ahubwo igendere. Oya. Murahurira hariya Oya, nawe. genda, Umva, humura, ugende usenga, uragitsinda, humura. Yewe, ubu iyi nkuru ndayibara. Fiona, ubaye iki mukunzi? Humura, ntacyo bitwaye. Ceceka aho ngaho. Ibintu nkoreye paca, ibintu nkoreye nzabiryoza Chance, ariko nzabiryoza Chance. Ushagaruka sha, twongere twikinire. Ibi ni ibiki banyarwanda? Ko yari aryoshye. Niko mwana. Ibyo urimo ni iki? Banane ntabwo mbizi ni ukuri. Abagabo barahora. Nakubwiye ntihazagire agahungu kujya hejuru. Papa, nayo simbizi pe. Ni wowe ngo ntihazajya agahungu kajya hejuru, ahubwo uza akajya hejuru. Nakagiye hejuru rero.